Yes, welcome back. This is your trainer Hussein, back on a YouTube channel. If you have not yet subscribed, please click on the subscription button, the notification bell, likes and share to your friends also. So, nizere ko mumeze neza, business ari uburyohe ikomeje kugenda itera imbere umunsi ku munsi, buri wese ajya checking arebe ko business ye ku giti cye irimo iratera imbere. A company iyo iri gutera imbere wowe utari gutera imbere, business yawe ntabwo iri gutera imbere nubwo company yaba iri gutera imbere. Business kugira ngo itere imbere nuko ubirebera mu byo mu bikorwa byawe, iyo ibikorwa byawe biri gutera imbere na company na business yawe iri gutera imbere. So uyu munsi dufite amakuru menshi kandi meza, makuru menshi kandi meza cyane tugiye kuganiraho. Tugiye kuganira ku makuru meza aryoshye buri wese arimo aragenda yumva, gusa benshi batarasobanukirwa uburyo ki bayabyaza umusaruro, batarasobanukirwa inyungu zabyo, batarasobanukirwa ibyo ari byo, barimo barabibona amaposta agenda hirya na hino ariko abenshi ntabwo barabyumva. So uyu munsi rero cyangwa se uyu mwanya tugiye kuganira kuri zino promo company yashyizeho kugira ngo noneho unabisobanukirwe neza, ureke kubibona bikunyuraho gusa ahubwo noneho bisobanukirwe. So niba uri umunyamuryango usanzwe ufite VIP yawe, sinzi uko ingana gusa ni VIP, nta muntu ukorana na company ya Shai utari umu VIP. So iyi VIP yawe, company uyu munsi yashyizeho promo izatangira tariki 16 z'ukwa 8 n'ejo mu gitondo. Abenshi ubu baranayitegereje ko itangira, harabura amasaha make. So iyi promo rero ku muntu uwo ari wese ufite VIP ikiri ntoya, aya ni amahirwe akomeye cyane kugira ngo ubashe kwizamura uyigire VIP nini. Company ubusanzwe twakoraga icyo twita upgrade, iyo wamaze kuregisteringa niba warahereye kuri VIP ya gatatu cyangwa se ya kane, ya gatatu urugero ushaka kujya mu ya kane wakoraga upgrade. Upgrade bisobanuye iki? Upgrade ni ukuzamura VIP waruriho wakoreshaga kugira ngo ijye kuri VIP yo hejuru y'iyo waruriho. Uko wabikoraga, wafataga amafaranga yaburagaho yaba ari kuri registration fees ndetse na kuri trading capital, byose ukabizamura ukongeraho. Uko niko twadusanga dukora upgrading. Ibyo ni ibintu bishoboka cyane muri company, kuba wakora upgrading dusanga tubikora. Ushobora kuba warahereye kuri VIP kabiri munsi ugeze kuri VIP gatanu, ushobora kuba warahereye kuri gatatu ukaba ugeze kuri gatanu cyangwa se kuri kane. I process wakoraga kugira ngo uyizamure iyo VIP yawe niyo twita upgrade. So company rero guhera tariki 16 z'ukwa 8 iraduhereza promotion y'uko twa upgradinga, itugabanyirije idushyiriyeho discount. Mbere wa upgradingaga 100% amafaranga yaburagaho ukaba ariyo wongeraho, ariko guhera kuri zino tariki bizamara ukwezi kumwe, bizamara ukwezi kumwe. Izino tariki igihe baduhaye bizarangira tariki 10 z'ukwa 9 iyi promotion ikarangira. So iyi promotion igabanyijemo ibice bibiri, igice cya mbere naho company kugabanyiriza kuri 50%, ugakora upgrade ikugabanyirijeho 50%. Igice cya kabiri naho ikugabanyirizaho 40%, hanyuma company ikata yongera ikabisubiza mu buryo bwari busanzwe dusanga dukoramo upgrading. So igice cya mbere kimeze gute? Aho bakugabanyiriza 50%, ubwo ni kimwe cya kabiri bagukuriraho cyayo wagakwiriye kuba uri kwishyura kuva tariki 16 kugeza tariki 27. Aha harimo ibyumweru bibiri byonyine. Ubwo umuntu ugisinziriye, umuntu udabona aya mahirwe, umuntu utabona uburyo agiye gusavinga amafaranga, nakanguke kuko amasaha gukanguka yageze. Abakiryamye rwose nibakanguke, aya mahirwe naramuka gucitse biraba ari ibindi bindi. Kuva tariki 16 kugeza kuri 27, upgrading yawe, upgrading yose uzajya ukora kuva kuri VIP imwe ugiye ku yindi, uzajya ugabanyirizwaho 50%. Hanyuma nanone kuva tariki 20, kuva tariki 28 kugeza tariki 10 ari nabwo promo izarangira, ho noneho uzajya ugabanyirizwaho 40%. Aya ni amafaranga menshi cyane company igukuriyeho kugira ngo ubashe kwa upgrading,
n'ubundi account yawe wari ufite muri mind kuzaya upgrading. So iyi aya ni amahirwe rero ubonye kugira ngo uba upgrading kandi ku mafaranga make bakukoreye discount. Reka turebe uburyo ubu ngubu bihagaze. Ese kuva kuri VIP imwe urugero VIP kabiri ujya kuri gatatu byarangahe ubu ngubu byabaye angahe muri fase ya mbere aho ugabanyirizwaho 50% cyangwa se fase ya kabiri aho ugabanyirizwaho 40%. So niba utarakanda subscribe kanda kuri subscribe ako kabuto k'umutuku kari hepfo ukande ku nzogera kugira ngo ugire urusha kubona notifications igihe videos inshyashya z'amakuru mashyashya zahageze ujye ubasha kuzibona mu buryo bwihuse. So dukomeza VIP tugiye kureba urugero VIP rimwe kuri registering byara amadolari 25,000 ukababaye umumemba wo muri VIP rimwe. Hanyuma VIP kabiri kuri registering byara amadolari 50,000 registrations ya amadolari 50,000. Iyo washakaga kwa upgrading uvuye kuri VIP rimwe ukajya kuri VIP kabiri icyo gihe wongeraga amadolari 25,000 da iyo ngiyo ni 100% wongeraho 25,000 mu buryo busanzwe na promo nirangira niko bizanakomeza. Ariko uyu munsi fase ya mbere ugabanyirizwa 50%, ubwo ngubwo ayo ubongeraho ni 12.5% ukaba wakoze upgrade ijya muri VIP ya kangahe ya kabiri. Wow, ibi ni byiza cyane kubera ko usevinze 12.5%. Hanyuma kuri fase ya kabiri izatangira 28 kugeza tariki 10 ari nabwo promo izarangira ho noneho uzagabanyirizwaho 40%. Ubwo ngubwo aho kugira ngo wishyure 25,000 nanone wa upgrading icyo gihe uzishyura 15 amadolari 15 nurangiza wakore upgrading kuri VIP VIP ya kabiri. Iyo ni VIP ya mbere tugiye kuri VIP ya kabiri tubonye fase ya mbere tubona na fase ya kabiri. Then VIP ya kabiri ugiye kuri VIP ya gatatu. VIP ya kabiri ubusanzwe registration ni amadolari 50,000. VIP ya gatatu ubusanzwe amadolari registration ni amadolari 100. Ushaka ku upgradinga mu buryo twadusanzwe twa upgradingamo wafataga andi madolari 50,000 kongera kuri aya ngaya kugira ngo byuzure 100, ubu ukoze upgrade ijya muri VIP ya gatatu ujye muri VIP ya gatatu. Ariko kubera ko company yashyizeho promo ku minsi 14 ya mbere uzagabanyirizwaho 50%, ubwo ngubwo uzongeraho 25,000 ubu savinze 25,000. Iminsi 14 ya mbere nirangira tugiye muri ya minsi 14 ya nyuma ubwo nubwira 28 kugeza tariki 10 ho noneho uzagabanyirizwaho 40%, aho uzongeraho 30,000 kugira ngo uve muri iyo VIP kabiri urimo ujye muri VIP ya kangahe ya gatatu. So urabona ko at least urabusevinze amafaranga menshi amadolari 25,000 kimwe cya kabiri cyayo wagakwiriye gukoresha na amafaranga menshi ya saving yongere kuri trading capital. Ntabwo wagakwiriye gucikwa ni promo, at least ugerageze wa upgrading account yawe. Hanyuma iyo tugeze kuri VIP ya gatatu ugiye kujya muri VIP ya kane, VIP ya gatatu yari amadolari 100, hano ya registration ya VIP kane ari amadolari 300. So upgrading isanzwe mu buryo busanzwe aho twongeraho 100% kugira ngo byuzuranye na VIP ya kane wongeragaho amadolari 200 wateranya kuri aya 100 ya VIP gatatu bikaba 300 ukabukoza upgrade ya VIP ya kane. Ariko promo ya mbere cyangwa se fase ya mbere aho uzajya ugabanyizwa 50%, aho kugira ngo wongereho ya madolari 200 ujye muri VIP ya kane urongeraho kimwe cya kabiri urongeraho amadolari 100, ubu savinze amadolari 100. Cyane cyane none abantu bari kuri VIP ya gatatu ura savinga amafaranga menshi cyane, amadolari 100 ni amafaranga menshi cyane ubu savinze wanakongera muri mu gishoro cyawe cyangwa se wanakoresha waya saving. Then iminsi 14 ya mbere nigucika, at least ifatirana iminsi 14 ya nyuma kuva tariki 28 kugeza tariki 10 z'ukwacyenda, aho uzagabanyirizwaho 40%, ubwo uzongeraho 120% kugira ngo ubashe ku upgradinga uva muri VIP gatatu ujya muri VIP kane. Hanyuma VIP gatanu VIP kane ujya muri VIP gatanu aho registration yayo ubusanzwe ari 300 na VIP gatanu
yo yari 600 kugira ngo wa upgrading mu buryo busanzwe wongera guhoma dollar 600. Ariko phase ya mbere kuri ya promotion aho tugabanyirizwa 50 ku ijana uzajya wongeraho 150. Wow. Amadorari 150 yose ukabura ya savings uyashyize ku mufuka. Aya ni amafaranga menshi cyane utagakwiriye gutuma agucika cyangwa se utagakwiriye kuzaluzinga mu gihe promo yarangiye ukazajya wongeraho ijana ku ijana nk'uko byari bisanzwe. So uyu mwanya rero dufatirane bigishoboka dufatirane hakiri kare tubyaze umusaruro n'amahirwe tubyaze umusaruro ino opportunity company ishyizeho kuko ubutaha amahirwe araza akongera akagenda you never know ayo mahirwe nk'aya ngaya ntabwo azongera kugaruka. Ntabwo azongera kugaruka kandi niba wari uri muri VIP 4 ugiye muri VIP 5 urumva ko wowe VIP 4 uraba ugabanyirijwe amadolari 150 ni amafaranga atari makeya. So buri wese rero nakanguke akore iyo bwabaga ashake igishoro yongere cyangwa se azamure VIP ye ayivane kuri level imwe ayigeze ku yindi level yo hejuru. Turibukiranya neza ko kuzamura VIP yawe bikongerera amahirwe yo gukorera amafaranga menshi. Ibyo byo dusanzwe tubizi. The higher the VIP, the more money you can make in CHY. Uko ukomeza kuzamura VIP yawe, ni ko ukomeza kwiremera umushahara, gukora ubucuruzi bwagutse, winjiza amafaranga menshi cyane. Amafaranga menshi, amafaranga atari make. So iyi promo rero izarangira izo tariki mu kwa cyenda, ntucikwe utarakora upgrading. Gerageza. Sharing a video, sharing a team yawe yose yihereza amakuru usanga team nta makuru bafite geza ubutumwa kuri team yawe yose imenye amakuru utazasanga promotion yararangiye ugasanga hari abavuga ngo ntabwo twabimenye ntabwo twabimenye no niba ubashije kumva ino video yigeze ku bandi nabo babyumve nabo babisobanukirwe nabo babashe gukora upgrade babashe kubyaza umusaruro aya mahirwe. So ni uko business igenda ikura iyo uri kugenda ufasha abandi ubahereza amakuru ndetse nabo akabageraho team yawe ukayigezaho amakuru y'ingenzi updates zose ukabasha kuzigezaho kuri team yawe team irakura ndetse nawe business yawe igakomeza gukura. So iyi promo izarangira tariki 10 z'ukwa cyenda igihe yarangiye company izahita ibisubiza mu buryo bwari busanzwe ushaka kwa upgradinga ijana ku ijana ujye uyashyiraho. Niba ari VIP 2 ujya muri 3 uyongereho yose, niba ari VIP 4 muri 5 uyongereho yose. So byaba byiza rero dufatiranye aya mahirwe mu gihe company yacu ifite ibyo irimo iracelebratinga natwe tukabiprofita dukoresha aya mahirwe nk'aya ngaya. Yes, hanyuma ukundi twibukiranye nanone ko mu Rwanda twagize service center yacu mu Rwanda irahari irakora very active. Mu gihe rero ugiye kuregisteringa umuntu wo mu Rwanda wakoresha service center mu Rwanda Money Magnet 01 hanyuma maze ubundi business ikaguka business igakomeza kuryohera hanyuma na products zawe zikabasha kugera kuri service center mu buryo bworoshye ukaza zifata neza zitabanje kunyura hirya no hino. So mwakoze mwakoze kandi Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Andi makuru meza bafitiye nuko business iyo n'uburyohe kandi ikomeje kugenda iryoha cyane, ikomeje kugenda irushaho kuryoha kubera ko umunsi ku munsi ibintu bigenda bikura bihinduka cyangwa se birushaho kuryoha nkuko namwe mugenda mubibona. So promo rero yo nibacike hari byinshi cyane, hari promo imeze gutya, hari lucky draw, byose ni uburyo bwo kuba twabyaza umusaruro tukabasha gutsindira n'ibihembo bigiye bitandukanye. So turaza gukora na video yerekana upgrading ya upgradinga kerekana uburyo wa upgradinga muri bino bihe nabyo byose turaza kwikora. So hanyuma andi mahirwe cyangwa se andi makuru mashya ahari ni uko actually uyu muntu urabona ko aba winners ba muri Lucky bari already kuri website ya company
nanjye I'm among them, ndi umwe muri bo, urabona ko at least company is very serious, ndi umwe mu batsindiye telefone, dore ndi hano, ibintu bikomeje kugenda bimera neza kandi business yo izajya igenda irushaho kuba uburyohe. So ni ugukanda aha ngaha muri cya gihe cyagenwe cyangwa se bya bihe dukoreramo, then hanyuma ukarushaho gushyiramo guhera kuri one na izina riracyazamo hano. Actually nawe wagerageza amahirwe ugakomeza kugerageza, then you never know, ushobora kuba only you can be the next. Ngira ngo ntabwo ndi butinde ndasoreza aha ngaha, Imana ibarinde kandi ibahe umugisha, ibahe umugisha muri shayi, tuzahahe turonke tukuremo byinshi bizadufasha gukemura ibibazo byacu ndetse n'iby'abandi. So Imana ibarinde.